Muraho neza. Aha ni kuri The Week's Shining Star. Muri kumwe na Ange Kayitesi. Imikorere y'Imana kenshi cyane irantangaza. Imikorere y'abantu kenshi cyane ikanshavuza. Tekereza nawe umubyeyi ati umwana yibyariye. Ariko Imana ahibera Imana. Uwo mwana ikamurinda, ikamuhindurira amateka. Tugiye gukurikira inkuru y'umwana muto w'umukobwa, uruhinja rwatawe n'ababyeyi barwo. Kubera isura mbi, urwo ruhinja yavukanye. Mbere yuko dutangira inkuru yacu, wowe utarakora subscribe, kanda kuri ako kabuto k'umutuku kanditseho subscribe, winjire mu mubare munini w'abakurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Ibuka gukora ku kazogera kugira ngo ibiganiro byacu ujye ubibona bikijyaho. Murakaza neza abakoze subscribe muri kiriya cyumweru gishize kuri The Week's Shining Star. Abatugana tubafata nk'abanyacyubahiro. Mu mwaka w'1980, umwana w'umukobwa nibwo yavukiye mu bitaro byiza cyane byari bizwi nk'aho bivukiramo abana b'abaherwe, bivukiramo abakomeye. Ni umwana wavutse igihe kitageze, bamushyira muri kuvezi. Uwo mwana yavukanye ububi budasanzwe, ububi butamenyerewe ku bana. Yewe abamubonaga bose barirukaga. Umwana yahuye n'ikibazo gikomeye. Ibaze kuvukana ububi budasanzwe, warangiza ukanavukana indwara yitwa ibibari. Ababyeyi be bamukubise amaso barumirwa, dore ko bari abaherwe, bari ababyeyi bazwi ndetse badashaka igisebo. Abo babyeyi bemeranyije ko bagomba gutuma umwana mu bitaro, yewe bakahasiga amafaranga menshi cyane yo kuzamwitaho kugeza akize. Umwana yitaweho, aravurwa, bya bibari birakira. Igitangaza cy'Imana, uko yagendaga akura, uko yagendaga yongera amezi, ubwiza bwarushagaho kuza, ubwiza bukagaragarira buri wese, abaganga barumirwa. Umukozi wakoraga amasuku muri ibyo bitaro yari umumama uciye bugufi, umubyeyi wiyubaha, umubyeyi utuje kandi uzwiho ikinyabupfura. Yasabye ibyo bitaro ko byamuha uwo mwana akazamurera, akamukuza ndetse akamuha uburere bukwiye bwa kibyeyi. Ibyo bitaro ntibyashidikanyije kuko bari basanzwe bazi uwo mubyeyi ndetse bamuzeho ubunyangamugayo. Byamuhaye rwa ruhinja ndetse bimuha amafaranga make yo kuzamutangirira ubuzima. Ngaho ubuzima bw'uwo mwana bwatangiriye rero. Ngaho inkuru y'uwo mwana yatangiriye. Umwana yaragiye aba mwiza. Umwana aba mwiza kurusha abandi bose. Umwana yarakuze, buri wese akamwifuza. Uwo mwana yakuriye mu muryango ukennye, ukurira ku babyeyi batarabe, ariko ababyeyi bakize cyane ku mutima. Bamuhaga buri kimwe cyose bashoboye. Bamujyanye mu ishuri, bamuhaye uburere bwiza. Uwo mwana w'umukobwa yakuranye ikinyabupfura kidasanzwe, ndetse mu ishuri yari umuhanga cyane ku buryo butangaje. Yakuze azi ko abo babyeyi bamurera arabe, ndetse agaharanira yuko azabateza imbere, azabakura mu bukene. Iminsi yari isunitse, imyaka iba myinshi. Umwana yuzuza imyaka 16. Ababyeyi be, ndavuga bamwe bamureze, dore ko ari we mwana bari bafite wenyine, bafashe icyemezo cyo kumwicaza, bakamubwira ukuri kose, bakamubwira uko yinjiye mu muryango wabo. Cyari icyemezo kitoroshye bagenzi, cyari icyemezo kigoye, cyari ibintu bigoye cyane kuba wakumvisha umwana ko mutari ababyeyi be. Bari bafite impungenge ko umwana ari burire, umwana ari bwiyange, umwana ari bubaveho, akajya gushakisha ababyeyi be. Ariko nyuma yo kumubwira inkuru yose, nyuma yo kumubwira ubuzima bwe bwose,
batangajwe no kubona umwana nta kibazo na kimwe agize, ahubwo akabasubiza mu magambo meza, amagambo yatunguye. Nimwe babyeyi banjye, nimwe nifuza. Umwana ntacyo yashinjaga ababyeyi bamureze. Umwana yaranyuzwe n'ubuzima bayeho. Yari umwana uzi kumva ndetse agatega amatwi, agakora icyanyacyo. Uyu mwana w'umukobwa ntiyigize agira umutima wo gushakisha ababyeyi ba nyabo. Yarakomeje abana n'ababyeyi be, abitaho nk'uko bikwiye, akomeza kugira intego yo kuzabakura mu bukene. Ahubwo asigara yibaza, ese ababyeyi banjye babikoreye iki? Ku myaka 18, uyu mwana w'umukobwa, umukobwa w'igitangaza, umukobwa mwiza ku isura, umukobwa mwiza ku miterere, n'umukobwa mwiza ku mutima, yakuze afite icyizere ndetse afite ubushake bwo kuzitabira irushanwa ryatoranywagamo umugore w'umwami cyangwa se umugore w'umuyobozi, umugore w'umukuru w'igihugu. Cyari igikorwa cyabaga nyuma y'igihe kinini, bagatoranya abakobwa beza, abakobwa barizwe neza, abakobwa bafite ubwenge ndetse n'ubwiza bugaragarira buri wese. Igihe cyarageze uwo mukobwa yitabira iryo rushanwa, hari harimo abakobwa benshi, abakobwa beza ku buryo wababona nawe ugakangarana. Ni ahantu bagombaga kumara amezi abiri baba ahantu hamwe, babigisha ndetse bareba imyitwarire yabo kugira ngo batazashidikanya mu itora cyangwa se mu guhitamo umugore ubereye igihugu. Wa mukobwa wacu watawe, wa wundi wari ufite inzozi zo kwitabira, yahahuriye n'abana b'abaherwe. Umwana atangira kugira ubwoba, ariko kuko cya cyizere yari yariremyemo ndetse no kurerwa neza byatumye akomeza ndetse yishyiramo imbaraga ko agomba kubigeraho. Abari bashinzwe gutoza abo bakobwa, bagenzi bari bafite byinshi byo kugenderaho. Nta kabuza hari gutoranywa umukobwa wa nyawe kandi umukobwa ubereye icyo gihugu. Muri ayo mezi abiri kandi, umwami cyangwa se uwo twakwita umukuru w'igihugu yagombaga kuza gusura abo bakobwa, akareba imyitwarire yabo, akareba ubwiza bwabo ndetse akareba ko afite amahitamo. Ngaye nguko umwami yarahasesekaye. Mu kuhasesekara yasanze abakobwa bamaze kubatunganya neza, bamaze kubambika imyenda myiza ndetse bamaze kubamakia, dore ko yari we munsi umwami yari yaratoranije kuzabasura. Yagiye abacishamo amaso, ariko agenda avugisha umwe ku giti cye, ariko agenda yumva ijwi rye, areba ingendo ye, areba impumeko ye, mbese kugira ngo abashe kugira amahitamo. Mu gihe yari agiye kugera kuri ka gakobwa kacu, kamwe twita akana k'agakene, kamwe katawe mu bitaro ariko kagakurana umuco udasanzwe, yasanze ari kumwe n'undi mukobwa mwiza. Ariko uwo mukobwa uburyo yari ari kubwira uwo mwana w'umwari, umwana ucishije make, ntabwo byashimishije umwana. Niko guhita yitegereza ako gakobwa, agakobwa keza, gateye neza, gatuje, mbese ntacyo wagashinja. Areba ingendo ye, areba inseko ye, areba uburyo aciye bugufi imbere y'uwo mukobwa, kandi bose bari ku mwanya umwe. Umwami yumva aramukunze. Yamurebye ubutamukuraho amaso, aramwitegereza. Nyamukobwa wacu n'isoni ze, yaribye hasi aramwenyura gusa. Nta byinshi bavuganye, umwami yahise yigendera, dore ko igihe yari yihaye cyari kirangiye. Agenda atavuganye n'umwari mwiza yari yahisemo. Umunsi nyamukuru warageze rero, abakobwa babakoraho, ababyeyi barabatumira,
Mbese cyari ikirori kidasanzwe. Reka twibuke bababyeyi bataye umwana ku bitaro. Icyo gihe nabo bari bafitemo umukobwa. Umukobwa mwiza ari nawe wahanganaga n'uwo mwana bataye mu bitaro. Umuntu umwami yari gukozaho inkoni, uwo ni we wari kubabaye umwamikazi cyangwa se umugore w'igihugu. Babanje imyiyereko, bariyerekana, baradefira, berekana ubwiza bwabo bwose, buri wese akora iyo bwabaga kugira ngo umwami amuhitemo. Reka dusubire kuri wa mukobwa mwiza wakundaga kwiyenza kuri ka gakobwa karezwe. Yaramubwiye ati, erega nushaka kureka amarushanwa, wowe uri mu muryango utazwi, dore rwose nta muntu n'umwe ukwitaho. Ese ubundi ababyeyi bawe bari mu kihe cyiciro? Ariko uko abimubwira, undi yaramwenyuraga gusa akagaragaza ikinyabupfura cye. Uko amwenyura ni ko umwami agenda akururwa n'inseko ye, ni ko umwami amuhanga ijisho. Atambuka ku bakobwa benshi akurikiye ya nseko nziza, atambuka no kuri wa mukobwa w'ikizungerezi. Bose bagiye kubona, babona inkoni itunzwe ka gakobwa, kamwe katawe mu bitaro, kamwe kavutse bavuga ko ari kabi, kamwe kakuze kakavamo umukobwa w'igitangaza. Bose baratunguwe, abandi barishima cyane kuko uwo mukobwa yari umukobwa ubana neza, yabanaga neza n'abagenzi be. Aho ngaho bari barajyanwe, umukobwa umwe niwe byateye umujinya, abari kubisavuye kuri stage yerekeza aho ababyeyi be bari bari, dore ko bari ababyeyi bazwi ndetse ababyeyi b'abakire ku rwego rwo hejuru, dore ko bari banizeye ko umukobwa wabo agomba kuba umugore w'igihugu. Muri ako kanya wa mwari mwiza uwatoranyijwe mu bandi yafashe ijambo, ashimira ababyeyi bamureze, ashimira ubwitange bagaragaje ndetse ashimira uburere bamuhaye. Avuga amateka ye yuko byamugendekeye, uburyo ababyeyi be banyabo bamutaye mu bitaro, akarirwa n'abo babyeyi batagira uko basa, bakaba bamugejeje ku ntsinzi. Aho ababyeyi bamutaye bari bicaye, bahagurutse biruka baza kuyambira umwana wabo. Mwana wacu warakuze, nitwe babyeyi banyabo, utubabarire ku byabaye, mbese basaba imbabazi zidasanzwe. Umwana mu kinyabupfura yatojwe, ababyeyi yabahaye imbabazi. Ariko mu magambo yuje ubwuzu, mu ijwi riranguruye, ahamagara ababyeyi bamureze ati, nimwe babyeyi nzi, nimwe babyeyi banyeretse urukundo, nimwe nifuza, nimwe mungejeje aha, nimwebwe babyeyi b'igihugu. Nguko uko ababyeyi bari abakene, ababyeyi bakoropaga kwa muganga, ababyeyi biyemeje kurera umwana bageze ibwami, bagatunga bagatunganirwa. Nguko umwana wanzwe, agatabwa, agatorwa n'amaboko meza, yageze ibwami, akaba umugore w'igihugu. Amahirwe yawe ntaho ajya, icyo uzaba cyo ntaho kijya. Abakwanga humura, ntibazatwara umugisha wawe. Icyo uzaba cyo uzaba cyo, kandi uzaba we nta kabuzi. Uwimana yavuze yego, nta n'umwe ushobora kuvuga hoya. Yari The Visioning Star, mwari kumwe na Ange Kayitesi. Imana ikomeze kubarinda naho ubutaha. Ciao ciao.